wihangayikishwa no gushaka amafaranga n'imibereho y'ejo hazaza hawe ngo urenzeho no guhangayikishwa no gushaka ubuvuzi bwizewe kandi bugezweho mu gihe ari ikibazo cy'ubuzima wabahuye nacyo. Reka nkurangira ubuvuzi bukoresha imiti y'ibimera kandi itunganyije neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide. Ni kwa Chef Byiringiro Janvier bakunze kwita Rutikanga. Ni ivuriro rifite icyicaro Remera mu Giporoso. Iri vuriro rivura ibibazo byose bijyanye n'imyanya y'ibanga y'abagabo n'abagore. Hari ukwikinisha n'ingaruka zabyo, kugorwa no kubaka urugo mu bikorwa by'abashakanye, kugabanuka kw'imisemburo mu mubiri, kwibagirwa bya hato na hato, guhorana umunaniro udashira n'ibindi. Kubazengerejwe n'indwara y'igifu, umwijima na prostate, n'abarangira iri vuriro kuko ririzewe. Ikiza kiri vuriro nuko benshi mu bahivurije bitangira ubuhamya bw'uko bakize kandi neza. Igihe cyose wifuza kugezwaho imiti y'iri vuriro yagusangaho herereye hose ku isi kuko rikorana na DHL. Wabandikira kuri WhatsApp 0788 34 81 11 cyangwa ukabahamagara kuri 0788 34 81 11. Mbakubwiye ibintu byawihaye byo kumwe urumugi kibizokunda muri uru rugo. Ntabwo rekizaza ngo idupakire ipakire famiye yose kubera wowe. Ukubwira jyewe cyangwa kurari. Aho. Nta kibazo ntabwo ari kurarika. Umurumugi kera. Iyo pe ningize ni imana. Bagaturukira hepfo bakumva ukuntu uzu umurumugi kandi rimwe. Hari kuntu uzawicara hari uzorumwa gashigi gushigura. Pi, hajye bakuza. Uzorumwa nyene uzi gusakuzwa ko urumwa no kugonya kamenya kufite rusaka ngongo. Aho ta kibazo. Wa kubona ugenda yagira ngo uzubwe urengeshe ntabwo umurumugi. Sawa kuzi no gawo. Ariko reka kubaze uzi ko iyo babasanze mu rugo umutaha ya murumugi mwanyu babajana ngo mwaramuhishiri kandi gase ubwa mbere nawe kubonye umurumugi kandi uranze nje sinza mbesha navuga ntararumwa ararumwa mu gitondo sa 5 n'ijoro kandi biryo ntukine mwibari ndi kurumwara niyo tica mukamwe wanje gasokera irantangiza naje uri hanze urumwera hari ya rugatamara urugo rwose rukanangiza kuba ibihabza nje sinza kari bizima nayafunga gufi wahubwo wagiye hanze ugasoka ukaje kumwera kugasosa mumumana. Nasanze yafunguye mita ninje. Ninde wafunguye kanje ugira igifunguzo cyane. Na boss yambwiye. Aho igisa umuruzo kare wowe gifite ni gute yafunguye. Katumvikane grafrego. Ahubwo wowe bakwirukana. Kuko karakunaniye. None se mavi. Je ubu ngo ejo twari inshuti urimo uramfungira ingumi. Wowe ndagufungira ingumi. Ndagufungira ingumi. None ubu wara kuruva umuntu yabanduye pistol agiye yanakuraza. Wowe ni ufunze ingumi wanaze wanayinkubita. Uretse gato. Nuko umunkubise umuntu. Nuko turwaye. Wowe unyirukanishije. Nuko natsumbariye kugira ngo wabuye. Hanyuma sura shaka. Ari cyo bita pakati. Nuko bwo ngiye mpera hasi. Nanje nkabirahiza. Ama Kristo sushaka bitemera. Wowe se kurimo kuyanya. Mani rega boss aramuta gusanze hano wasanga ndaburije kubera iki? Uri murinjira wagira ngo ni buri wese. Tujye twubahana akazi k'umuntu n'imburi ni ganje n'ukansuzugura ngo winjire mu gipangu aho ni kwa sosi. Ariko wase ko nawe si kwa sosi. Ariko ni kwa bosi wanjye. Ni kwa bosi wawe. Ariko ejo n'ejo ndahuri nanjye na mama. Utazi umurera murerisa bori imbere. Rero ujye ugize nawe bakanyirukana nawe nagwanyo. Oh my god. Ntabwo umwe yarapfuye arahambye inyamirambo. Amagute ryari se. Kandi urumva ubu nankomerekeje ibyo bintu ubukwe kwita. Kandi ukanyo koreka nka kuri. Ubita nk'ikimitsingi kinini nyine nk'umuntu umbabaje. Ikimitsingi senyoko harakubyanwa nkure. Nukari buji naje gusangira yari mukata wambyaye yapfuye nini mu bona kuzinzi ni mukata niyo mpamvu waciye bugufi nawe cyaje gusebanya wowe nani uvuga kuri kuri kuraryana mukaso akurira gukubita inkondo usubira ibutaka akusikari yo mpamvu niyo mpamvu buri niyo mpamvu utaruzi kuri mu nguvu ise nzi ko ndi ndemure gacye usinya kusosi ibyo blank sibyo ni gute winjira mu gipangu ngiye mbere security ukaza wisanzwe urimo gutambika imbaraga wagira ngo ariko urumva ko ari njye ukwiye kuba security kuko niba ninjira mu gipangu security atabimenye ngiye security ugava muno kuko ntitwabwira iki kirumba jambo rimwe nakubwira sibyo
sivye kukwihorera ugasakuza ukamera n'imbwa rubebe umva kubwira warajinze turihangana urajinga abandi basore mu mwana barashaka wowe urajinga ugeretseho n'urumuga ese nyamweka nkwaza gena wende mu umva kubwira tasa nawe ndende mu kuburi mukuru ukuraga n'ukuze gusaka uburebure ntakurengera hatakunda abandi gababaye abagabo baravya wese nzi niba hari n'uruzara umutwe w'urumuga kagira uruzara urashaka kumbyaza se oya urashaka kunshingira gusa takiko kiri mu nzu hano cumi umwarumugi takiko tasahane umwarumugi irimo muno urasoka uje kuba handi ha ese none ufite ibikoguzo oya yega tuguma muno umwarumugi urumugi urahungura urarumwa nuku amakuru amakuru ni neza kera bite uze gute nyiramwe utakiko gihe cumi umwarumugi se kumona ntazi ikintu n'ibyo byafashe runo rwo rwa Uzukunda meze asigaye amwurumogi amwurumogi taje amanyu amwurumogi turuma kero kurugura fiki bose ahubwo uzodufungisha taguri bugume muno ese umari ikibaza gufunda tacho kuma je tacho ngubariye we nawe tacho wimari muri babiri amwa urumogido arumwera hatu wose ga ubumwa urumogido wese barakureba urumwa turuma kera kundaresha amwe nukurto none se kigire nazi hanga n'amagambo nabanyari hano ko mbona ubwo ari wowe bure takibaza ubwo ntaki ibire ni kibire ari wowe bure ko mbona urwo rumujya bwo kundi ko nari wowe warumwe ibire ni uyu gutuma no mwose uba kubwira amwurumogi gica mwurumogi kandi turugume muno mutu umugabo yarashinze abandi barashatse mu ngano ahubwo se ikibazo cy'amatsiko we na nubwo mbanje mu bibazo byanyu ntari imbirimo umugi ninde muri ku muntu w'imushiki wa gumbororo tubona ni ibintu yashizeho bira ni ibiki kandi nose ndereza isobanuye urumugi ni biziri ko kandi kungora mu musatsi ndakora batwa gute kora ugiye kore kuri mama wawe ku urumugi ga ntakwenge kugira abantu bose umva bakubwira ata aka kagogi karimo karanshi janga urumugi mu washaka kunyukana mu rugo ntakwenge kandi umuntu umugabo ujinze urwana na ari umwana ati bashaka kandi ngiye ubwo mbono urumugi iyi minwe yabaye nka kaburimbo yabwo robana tari we rumugi ese boss wa warahari boss wa warahari boss na hari uninje boss ubuhagaze na boss oya ntabigusa ariko wabyiyita nta kibazo none nge rero mu vidi kina bwe hano ruguru kuri gare so wazandi bakubita ibisabo kandi bere ahura akavuga bari na katari keza hari ya rero buri gare bagize gutye barayifunga kuko ikintu byagenze ngo umuntu yaje kuri gare gutya piyiherera aho ngaho kukarubana eh baraza rero bareba amashopu yegereye ngo bagenda babaza ninde bitana bamwe ba hari cyatubi bafashe cyariyenge ibipiza barakibwira ati ni wowe kuko ngiye ngiruka kugura pizza n'umugane n'inzovu none se amafi yatuma gare bayifunga nyine urumva bagifashe gutyo barakibwira ati wako twakubonye uva kugura pizza ubu ngo ni wayisuza kuko babonagamo ibintu bya fromage bakabona bose sise bakabona n'ese wakuri ni pizza yo ngiye ngura kuri pizza rero eh uravuga wose yamize mu ngurisi oya ngiye kugura ikintu bya sotsi uko byamizwe ibyo byanyu mvuga inda ye menyeri nkitiyo n'ukumera mikagwatirwa eh n'ubwo ngubwo rero nuko kuvuga ngo bafunze ntago bahise bafunga kubera ayo mazirano bafunze kubera tubiye isateri namba ngo ngiye ngo muratse bije ahita atereni yambara kubita abanyerondo bose mu kubona rero abantu bo muri gana nabo bahita bashyigikira tubi habaye intambara y'abantu bo muri gana n'abanyerondo na tubi abantu barwanye baracakirana byabaye ruvangike ni imyigaragambyo mbese ngo ni tubi abanyerondo n'abantu byose amazira abantu bose none bavuga ati rero reka dufunge gare tubanze bikemura ibibazo biri hagati y'aba bantu hagati tubi na ya wapi abanyerondo na tubi n'abamufashije ikibazo cyatejwe n'amazirano cyatejwe na tubi ariko wataye amazirano cyangwa gare bayifunze ubu ngubu rero kandi urabizi uyu munsi turi muri weekend abantu benshi baba bari kujya mu ntara ubu ngubu abantu bari kuburaho bihagarika nk'ubu n'abantu ubwo cyane ku irembo ukabona umuntu aciye umenye ko ari kubungana umwana muri we muzajya ushobora guhura na wa muntu kakantu kaka ntabwo ukibuka bita fupi ukabona ko kangana gutya kubera icyo yakabyimbye n'umusubwo ndi kuvuga rero ubwo bose wa dandi twaba tugize imana tugakora business y'iki cy'ubwiherero tujya tubwishyuza ubyumva ubwo muri gare butarimo gukora twebwe tuka kandi urabona urwo rwo rwa mbere tukimanuka hano tubibona ko ni urwo rwa mbere w'ingukiro tukajya dushyira icyapa hariya tukavuga ati umuntu azageza tumwishyuze ahubwo turamwishyuza angahe aho ntakibazo ubwo ufite icyo ubizeho ariko urumugumu urusaku gafite ni nk'ubwo bakera turi bo urukuraza witera moto nk'izazi ntuba muno tuzi ibibazo tuzi amakuru tuzi ukuntu tuzagenda sanga nizira ngo nini nge njanga kujya mbibariza uraramwa nawe n'urumugi uramushigikira ko wamwemereye kunywa se kara ubundi reka manza nkubwire urumugi uraruzi wowe azaruma
Narubonye ari aha yarumwaga ni ikibazo. Eh wamenye gute ka rurumoje? Yarabimbye. Kandi gana abaturanye bakaza bavuga ngo mwanyu wasigaye haturwa umwotsi w'umwe. Ngikubwira ko ndi kumwoje wacu koki. Wowe nabikubwira. Bagwari uca muri bakabizaza gufuka. Mwebwe bazogura. Dore kibazo mwebwe mugira nk'abakobwa rero. Mwese mumeze nka za radio nizabwibwibwi. Eh nta kibazo. Ubwo uwasaba rumvisha ubugambano nawe ukabuterura ukabaza. Kandi mpahe mubona bumwaho ya. Isigara ndayizi ndanyibona kuri boutique. Urumuga intango zo. Uzi gutandukanya isigara n'urumuje. Cyane gana nabishakiye. Uyu winge ndaho narebwo urumuje. Nyumva. Nta kibazo. Kandi kazitanga. Nubundi wundi wowe gutereka. Mushigikira niba muzamuna rusange n'umwibazo wabafata kugira ngo mu bana bakuze muvanga mu rugo babyeye bashimishwe no kubaka bamubwiye gico bamubwiye nose uyu bafite imyaka ingahe ka 35 kigize uyu wafite ingahe ni 18 ndewe ariko uracyasangira uracyasangira n'umwana nta muntu kuri ufite imyaka 18 uvuga nki kawa kisubije umugi mumwa takibaso murumwe ariko tuguma mu kibona buto buto bugira amahanga bya hese kusanga izingi zari za mugo zaze bageze bo nago nge nashaka kwijya mu bintu byanyu byizo za mugo cyangwa ibyo bintu by'imo gimunwa za mugo eh ahubwo amakuru yanyu oya za mugo amakuru yae gatuye ari turutse za mugo rwandi bazengwa aho wa muroye kandi rega twa turi kuganira so wumva urumugi uraru ugane twagize ko twaza mugo sibyo amaso y'umutuka yinyine yatukuye kubera wenda kutaryama neza ariko nta rumuri kutazanya no guhangana nanjye nabona nubundi byanya nagira ngo ngiye rero kuno mumeze none ndabiboye none se ubwo bose aramutse aje bitunguranye ngitumwa agasanga hari abantu barimo baranze ibyo ari byo byose niyo yahita kwirukana twe twamikinga shoko twakoreye ayo mushahara wawe none se ubundi ubwo uzarambanga abakire nijya byuka ameze nabi cyangwa umuntu umukobwa akazi kamwagaza ugahita kwiruka wakita mu isaka ko akavuga ati uraneye none se ubwo nangahe nyine thanks abayaduha reka twe tujye tubishyira bitewe n'uko bangana tujye tubikiza bitewe n'uko bangana urumva nubona tubinje n'umuhetu tuwarete yawe ntamaye ngo wajye kumva hano hari isatuye gutya ni gatanu baramenye bute ko twatangiye mu ngo nyine icyo mubwira twe ngende ndanaga nandika igipapuro nishyira hariya ku gipangu ku buryo umuntu azajya azahita abimenya Nyaxo ibitekerezo byawe rero ntabwo bijya bizira ubusa reka tubanze twumvikane bizira ubusa nyine nge rero nge ubwo kangahe kwijana kangahe kwijana this man ngo ni 30 nge 30 nta kibazo nge umuntu nzamufataho singisa ntitaye kuwe agwari iyo mibare niyo nimero kugira ngo ufite none se yishyuye sengisa gusa ngo ninjye uzajya uhita uyafata none ngo ntiyaza kumubamaneke reka ni wowe ntibaza kumubamaneke ubwumva ni desa urahita unkomera turuwa 60 ako kuko umusanzi wawe ndabyemeye kuko ari iwanyu igipapuro rero ngubwo dushyira igipapuro ku gipangu umuntu yanakwamamaza twatake muri gaga miriwe miriwe neza mumeze mutese ah tumeze neza turashimye imana okay ngiye na mugenzi wanjye kuba dutegereje imodoka kandi muri gare twahite zuzuye twa twabonye icyapa hano kigaragaza yuko urikumva kigaragaza yuko mukodesha ubwiherero ego twa tuje kubasaba ngo tujye muri toilette ko mudasa nk'abantu bakubwa ubundi umuntu ukubwara uburyo arimo gukora mu gurupande urusaba cyangwa arimo kwifata kuri exhaust ko mutagaragaza imenyetso ndetse munashaka kuri toilette abari kugira gutya gutya ariko amakuru ufite ngo mwebwe nta na filimu ugira ntabwo ari ibintu bikomeye cyane ni ugukora pipi byonyine ntabwo dushaka ibintu bikomeye ubwo se pipi ntabwo mwayihanganira ahantu mwari mugiye nko mu ntara mukaza pipira nimba nyamashiki cyangwa ugacuruza gutya oya none ako kantu ni ingenzi nuko twa tubanye nyine mukodesha ubwiherero turabwira reka tujyemo tuze tubabaze muri make ntabwo mumeze nabi ni ugukozaho mukavayo mumumana si ikibazo ni uko tumeze cyangwa ikibazo ni uko dushaka tuba ndashaka kumenya murashaka kwihagarika kuko aya mafaranga aba atandukanye ni ukwihagarika atandukanye reka reka kuba munyara mwicaye mukamwicaye amafaranga atandukanye kandi ajya arenga ijana simudi tuwarete amategeko n'amabwiriza ya tuwarete zanjye rero ndabizi wanyu mufite tuwarete sibyo ubwo mwatega mukajya mu ntara kunywa iwanyu cyangwa mugakurikiza amategeko n'amabwiriza yanyu
Okay. Murakoze cyane. Umuntu nanusa nera 5 ubyiwishyugwe ni 800. Kandi ngo na ubunere 800. Ese uvuge mwizina ndaka. Na ushaka ko turashaka kwihagarika. Ko biri kose suyicara hose. Mu mubanga. Erega mwebwe n'ubwo mwambaye n'aguri biturumukize nk'umujyama. Mupima kubiro. Uya nukureba erega nago nimo kwishyuza amafaranga uko wenda uri utemo kwaje mu. Akuseka nkubase muri gukodesha ubwiherero hano biragaragara ko ari cyo kintu mukora. Mubaye 500 gute kandi ari 100 bisanzwe. Sister Mwindo bose. Jesus. Kigeze tonyara mu byo bivuze. Kwishyura 500? Reka reka. 500 gusa se umva. Cyo turi babiri turagwa 200. Yubi mu mwe tukalaga. Basi nta kibazo dukopye. Okay, buretse gato. Ubwo harajya mu mwanyari runye. Oya, nesarundi. Mwarajya mavemo ndaza. Hasi ubundi nizanyo z'abakobwa kuki mwihutse kujya kunyarira rimwe cyaba icyari. Nese nimba twa turi kumwe twakoranye urugendo ibyo bintu bikatuba ni ikibazo cyuko tuje turi. Twariye, twanyweye, twagize gute gose bazi nawo ahantu bo. Eh, waririye nk'icyatanu. Unwa igihumbi. Witwa rije twariye n'amafaranga yawe. Urashaka kunera turwase. Erega mujye mushyira mu we wenda mvuze nabi mvuza mu izina ariko mujye mushyira mu gaciro niba wariye 25 ugashaka kugira ijana umuntu wa toilette azaba ngira ngo umuntu atungane ayo waririye niko niyo waka nuko wenda no ibyo murya ni byiza mugasohora bibi mugashaka kuduhe na musore ibintu bino ariko uzi ko tushaka kuzahura mu bundi buzima butari ubwo kuri toilette yawe ariko nanone nzabibutsa ko nabafashije mu bijyanye no kwisa uzatwibutse gute kandi uri kudufata gutya ariko ubwo tuzakubutsa ko wadufashe nabi kongerewe ahubwo se azara ari kudufasha cyangwa turi kumwishyura akaduhereza serivisi y'akasakura ndagira ngo mbabwire rero yego kandi urumugi hano rumaze kuba rwinshi cyane ehe aho usigaye urugose gusa wajya utega amatwi ukumva ari kukubwira aha cyangwa mu gihugu nyine rumaze kuba nababwiye ngo aha mu gihugu yumva uzangane muri rusange noneho by'umwihariko iyi karitsiye urumva icyo ni ikibazo cy'abantu bakora ku mipaka nimba urumugi rwinjira ari rwinshi si ikibazo cyacu ikibazo cy'abakora hanyuma se urumaze kwambuka imipaka rukagera aha ngaha wowe ukora iki umaze kugera muri karitsiye icyo nkora cyungura nacyo akora ahubwo abaruzanye icyo bakora ni ukurunywa mfite amakuru ko musigaye munamenya aho runywebwa ntimutange amakuru wafite amakuru ashaka amakuru njyewe nayo namenye mutagize mumbwa none ko wayamenya ahubwo tuyabyaza umusaruro ibyo tubyore mbe misiyo nshaka kubaha ubu ngubu urumogi amakuru dufite ahantu yo kunyobwa cyane ni mu matuwarete rusange mu matuwarete rusange tuwarete zimurumogi oh my god mubwiye aho barunywera cyane mu matuwarete rusange akora urufande nimba abo bantu bazi bajya kubafata hakiri kare wowe ndumva ufite n'amakuru sibyo ra niko bimeze ahubwo se mumaze gufata abangahe mwumve iyo misiyo nibwo tugiye kwitangira nanone ariko ntabwo ari nk'umwe ngo mumenye mageta ni ibyo ariyo murajyana mwese babiri cyangwa n'umwe ah umwe arabanza agema turajyana mwese twese tuwarite se simu nimwe ariko hari n'ahandi wagira kwaje hari umwe yari namuzi gupima ushaka twe tuwarete umwe arajyamo avemo undagema Ok sister nago nzi izina ryawe wenda ngo navuga mu izina ukavumva ko ari wowe mvuze ariko ukuntu ungana ntabwo najya munsi ya sisa wowe wisanzuye niba unafite no kumwe ma sisa yiki sisa se yo kujya gukoresha ubwiherero kubera iki se kubera habaye iki se kwishyuza bitewe n'umuntu wese wowe wowe ugiye mo wishyura nga kiri ni turwasa cyangwa desa ubitewe urabona ndananutse se ni toilette yo hejuru niyo hasi zose zakira ako muri toilette zanyu muranarya kuburyo nishyura sisa ngiye muri warya kandi urimo kujya kugabanya ibyo hari ni gusesa nayo sisa nayo ibiro byawe rwose nuyicara wigatewe harimo umunzani none ni amatako yawe nimo kureba unugira gutya bigakakamba ni desa atari ibyo ngibyo utoke ugende ubwo ugiye kwitira desa ni itire desa ubwo uri mama ko wa mugabo wari kugiye kwigira gutya ese ubereka nkubaze uzi ko umuntu ngara gutya kumureba gutya nawe abapimire wasanga andushibiro umurushibiro urabyemeye cyane ubyemeye kuri murusha no kuba ndusha mu byimba ni turayaguha tugende eh angahe umuranyi 185 185 ubwo nawe bari amasogona mwihute kuri 5 seri sha tugende ndagira ngo buri wese agende ajye kuri toilette rusange yabaye hananuka kuriya ndagomba nawe rero ujye muri toilette mu magambo make nawe umva nk'ibintu uri kuvuga ko mukomeje kuba abasivili polisi nayo isigaye yihunze none se ko ari mwe musanzwe mufata abantu nitwemere kugendana amapine turamufata tumutware gute icyo bita gutanga amakuru ni ikihe twebwe tugiye gutara amakuru nimugiye kugenda mutangira amakuru ubwo nta muntu turi bufate hoye uragenda wakwishyura tuwarete hariya ukagenda ureba nawe ukagenda nyine wumviriza nk'umuntu twe mu magambo make ni ukumenya aho barunyweranije
Je kai namaze kugutungira gato. Okay. Nagutungiye kuri iki? Kuri toilette rusange. Urajya ushake iki ushaka hanyuma makuru nawe. Okay. Fandi ngatunza gato cyane ko fandi ro nawe. Ikibazo ari ukuntu nyine uvuga ibintu umuntu abisobanukirwe neza. Nakubwiye bo bihunza ishingano. Wewe wamenya aho biri. Nta muntu wakoze kuvuga ngo bo bihunza ishingano nako uri umuyobozi. Nyine bo nimba bakibona bakabaye bambafata. None tugiye kujya bwa kabiri gushaka makuru kandi baya. Bara bano bikuganira muri nabonye bakiriya babiri eh babigize restaurant se ko numva ari kugana eh akuriye bakobwa nani sone bagira mujye muri ahantu kuntu abanuka mukanaganira wahe urusanga uri gutukanye nyiri yitwa rete maze gukama ibintu cyane ako se ko ari ibintu mwimukanye umuntu amasaza bakuriki ni situarete zanyu se ziba zidakoze amasuku ako situarete zanyu ni z'abasinzi uyu kuba ari z'abasinzi wowe ugiye kunyica inzi cyo umva icyo twigenye acire Gusiri kwifatishwa gutyo nago nago kuvikana mafiki none se ayo nangaye indege umuntu ngana urukere bukunangana batwumvikanye barimo kumenya ibyo ngibyo nago bishoboka aho se bagiye kuri butugare 500 twebwe ari 500 ninde wapfuye twebwe ari muri toilette yacu twatwa none se ushatse kwifunga nago itonde wumvanze kumbwire ari twa twagiye dushyira mu tudobo ibyo nibyo byose ukitamo araho bije twagenda tugakuramo tugapima eke mugiye gukwafuganya amafaranga 500 twese siko turi babiri reka tugorore sense zacu Magara tarimo yabiri. Nyine. Bari muri aho nje business nako nakubeshye. Yaje yo kuvuga ngo ni service ariko nago magaruri. Eh, kare magarurira. Tugarumunye. Ariko reka ngo. Hano hari ndo mugende muyore mu byo maze gushiramo mbaye sex zanyu bikomeye. Sara tugende tubiyore. Jesus. Uyu mubanze mu. Eh, umukobwa yubashye nguye ashaka kuyora. Bazirana. Ari bashyize ku cyakoramo. Eh. Sha umva ngo ni bari igihumbi n'icyici manje tuzumva. Ariko rero mafi none se wabigize mbera byombi. Ubu nubwiherero wabigize na roji ko bajyanye mari babiri. Nabarize nibyo uzigiye bamaze igiye bamaze sigiranye ako mwabagabo mukwera akazi mukora ujye nabasakura niba nabikoresho bitwaje ari bikoresho basigira na gufata wa mugani n'umukoro wibuka anavuye wa mugani uyu mukoro kubera rera akazi mukora n'ahantu mwamuhagaze uyu mwuka wa akazi mukoro wabasindishije mugasindira kubanza wowe maze misase rero kutaraturu rwanga ati bwimyo jese kuba mamaze misa ko mise nsoka ndahiye ga mugende rero mugende mutugarurire abandi babagarura rese ari ku bungu kuri kundege barakugarura ngo 500 tutarakije yego yego ari modoka ibu dusige se yes nibyo byose se eh nta modoka idusige ikindi ubwo niba ari sanyisa sigaye turi ngaya amazi cyangwa uhituye nyaramo ari yavani oh my god utoreta arayigiye akaramba bwiye ese ndiko twasa ubundi hano se ubugukodesha tubareta abantu se bavuba babice ku musarane ni babiri cyano wofuye ko witumukiza kidoma mama akabakije business uyu nguye yishyize abanyara nishyize abakora ibikomeye nese umushinzwe twarese koko cyane ubu tuyabarekeye ubugabo bana tubareta mu rugoze cyane ni so ngo de ibintu biri abite bya urimo urajyayo kajya gukora kitse urimo urajyayo kwagira ngo urimo uragwa muri wese urimo uragenda urimo uragi wanyu eh uragenda nk'inkumyi bite uranuka namazirano kinone urimo uragenda ubyimba byerero urahanga ubwiherero bwawe nwa mutukana ntabwo ikibazo tutse na muntu n'ubwanyo kuganira kubera ko nta kuntu wazo ugenda umuntu kuni umuntu wayobye kuntu abayiruka ese cyamwe mushaka ni igice bitirinjije mu gurupande ugafunga amazi yawe ni mushaka ni igice kidushaka n'icyo uje gukora ubu se nago wone kuri mu mutungo wundi ubu witirinjije no mutungo wiwanyu sinumvisha se ko ari amafaranga bako murakorera ari kandi ngende soze byanje gukora ugende wanduze wishyure nyuma twishyura mere kandi nabwo se iyi ni restaurant n'ibijyo mujye gumuntu ngata waya twaya handi biko nta wagwamagaye kandi si cyamu naro wenda ngo kuno wanyenguriye oye si ni cyamu nabo turi kuyapigana ngo ajyana nandi arabantu benshi cyangwa ukata muntu twarenza urugo amahitamo naya twumvikana biretse uyu nkoraho ushobora kuba yakuremereye ukabona yakoze ungize twari nyine w'inkoraho nuzuye ariko ibyo ari byose urakomeye umuntu ijya nawe yabaye nyine twari ibintu bukeye buke twumvikane ko n'ubundi ko birangora mu kanya udasanga ni umunyanga amafaranga nangaye tugira vuba ko twakubwiyeho dukeka ko icyaha kiri kubera nawe icyo ugomba gukora ni ukujya gushaka umunyabyaha aho ngaho icyaha kiri kubera mbere kose kutucyo utavuze ngo rero muragenda muratubwira ibyo mukeneye ariko fandi jyewe ni ibintu byoroshye kujya kuri toilette kwihumuriza ukumva nimba ari ibyo biherereye cyangwa se ari umugi rugo mwebwe muragenda mumeze mwebwe mukumenya ngo aha hari urumogi sicyo murabanza mu rudo turumweho kujya twumva ko uruhumura tuzi ko ruhumura ese ndabizi njye ko ruhumura baguhumwe ese ndagenda ndamenya gute kuruka rwo ruhumura mbese numara kurumwa baragusiga hakubi n'umuyobozi nyabagendwa
utube ko mu myaka ufite utari wumva urumogi nkamaze kugura ndashaka kumva ko ruhumura cyakoze ibintu ibyo kwirira bira biherereye amazirano cyunzi kwa humura kwa nuka nako ariko ntabyo nzi urabanza ubwo umbwira ati ruhumura ariko shakizi uburumogi ntuzi ukuntu rumera oya arabiza abayigiza nta namahugurwa gumaze gukora oke bwo turi kumwe nacyo zo rukatujyana nacyo zo waragende twebwe turabikora mwebwe mutubwire ikintu niba ari kubishyurizo toilet gusa ariko namwe uba pudete ubwo nituramuka tuhamenye turabahamagara afande ubwo se mugende ibindi nibisanzwe nkuko twakoranye ubushize ubaye ni mvunguro y'ibiryo byoroshye man uyu nguyu ni 2500 saje gushira imvunguro ari yakabanyije n'iki no cheridesa sinabarenza cheridesa se muri kare nako twishuwa senka ngiye nugure mbere yinika nyereka imodoka ira yinika e muri kare mwisha senka none umva grafre ubusaje muri mariyo tumwe fonte atwa asumwe atse ngavugana n'umuntu umwe basa wondi kunkura we nako naka nice kuri kubwira boss ngo turanasa muri iyo turanasa nanako nako turanasa ariko nako nako buda burjimbye kimwe kubiseho gutyo umuntu wabyumvisha wongiye gukora kuri mama wahanga ngomeri wari mu gifuca akana ko reka twumvikane suvuze ngo ufite desa sai na yarenza yino ushaka envelope wonone muri envelope ndahita nza gutanga eh urata muri bene manje niyo umuntu akubwiye igiciro nabite bya muyi nimubyanga ndaje yo pare force bizoka bira nza kugira iyo kintu cyo mu gihe bigerageze bigerageze umara cyumweru muri wese udafite cyurya urimo mwese mbona mwangwanya muri babiri wabigerageje ahubwo uretse bitagupfira mu gasanga utangiye kumukira fasa undi bizo bisoka ribizina uweze usasenyisa kuyo tuta usasenyisa turwasa na yeme turwasa kanako mwaya umuntu nakakora mu rwanda nakakunika n'ingari urumva umuntu banika n'ingari ngiye ari umuntu bwanase ko anengari ingumi basaka inyundo usasenyisa uko mujye mwitondesha abantu mara kuri akwa muzo kandi akanyeri nyine kuza fasa urumva Nigga, how I'm going to move to it. How was gross? It's a fire, Jesus. I'm going to make a way and no command is no food. Jesus, can you call him? Barimo baratwenda ariko amafaranga y'ubuntu ntakwasi niga ngoya hakana kandi sinksa nagari make nagari make yatsubabonye gerero barabukodesha bakodesha amasuka eh murakaza neza ahangaha ni toilet y'imvimvi ya hano ni hano iki ikakora ntimba ahubwo ni iyi jamani shepherd chiwawa cyane ni kanyoka aya ni amisega yo muri karitsiye hano tazo kuburi yego nakakaza wabyonye nakubwiye ngo toilet bari kuyishaka nk'abashaka amasuka none se gute mwihumuriza ibirometero nka 5 mufite ubwe bushozi nize mbaraga zidasanzwe muri hariya ni mahanga akabisi ni mahanga bimo birabeye nta faranga ari menshi rwose niho mubikore wote mahanga nuko ngo ibintu mundi njewe n'uyu guyu twe dushinzwe niyo tureba nga ushaka wese yaba umukobwa yaba umuhungu na mugabo tumufasha bo kabisa hano ubwo mwabaranabishyura muri uyu wari kwishyura nyine uwo forse kandi iki munajya makabikora make kandi abari kuri telefone ari kuri telefone no kuri code umuntu wese araza nta kibazo yabiki oye nta kibazo nusa ari kubaza nako ubunini reka wowe nkubwo uraza fa kumfuta yawe ariko se umuntu uvuye hano abahakoreye mwaba mubaza bakuriyebo tubatubanze ntabwo n'umuntu iki tureba ahubwo namwe ni makeya sibyo ikomeye byoroshye fast kabisa ko akantu akora kuri mutakumvise kamugire karamwananze ko mutakumvise kuyagiye amafaranga umujyi we ntawakunda hano nitwe twakontura tubika ibanga we ntawaje nabo ni abajama ushobora ko ari abajama se nabo ni abakiriya nyine nabo bari baje kandi buriya nuko akurusha urumogi we humura nta kibazo mbasha yesi twe turi abayobozi dizavu ni ukuvuga ngo twatambukaga hano mu muhanda tugiye kuri mission kumva hano hari guhumura urumogi mukuza mutubwiye ko ari hari abibera ko ariho byose bikorerwa muri karakazi ni ukuvuga mwashinze koperative hano banywera urumogi ariko singusigaje abifuza ariko twe twavugaga ko bikorerwamo rero ku nyanza nawe ibyo akoreyemo bimwe mwamuhaye ntabwo twari tubizi si wowe nawe simwe mukuriye ibi usibye ko wowe ni umuntu aba yacungiye abandi si ugira ngo bene rugo barahagiye rwose njye nari nanamusuye ahubwo umwe muri abo twakoze ngo ugize nari musuye umva komeza umusure no mu bibazo rero
muraza tugende ku mahoro cyangwa duhamagara imodoka. Tagaswi. Tagaswi ingingi. Tagaswi ibahe.